Byakwereka inshuti nyashuti. Icya mbere ni uko ikuvuga neza aho utari. Iyo ni inshuti, iyo ntuyitakaze. Reka dusome ijambo ry'Imana. Imigani 17:17 aravuze ngo: "Inshuti zikundana ibihe byose, kandi umuvandimwe avukira gukura undi, avukira gukura abandi mu makuba." Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Njya kubwira ibintu bitanu byakwereka inshuti nyashuti. Nkubwiye ko icya mbere, inshuti nziza ikuvuga neza aho utari. Inshuti nyashuti ikuvuga neza aho utari. Hari umunyabwenge umwe yigeze uvuga ngo inshuti nziza ivuga ibibi byawe muri kumwe, wagera aho utari ikavuga ibyiza byawe. Uwo muntu ni inshuti, ntuzamutakaze. Reka wenda twigire muri Bibiliya. Yohana yari arimo abatirisha amazi, abantu bamwe bagira ngo niwe Mesiya. Aravuga ati: "Oya, inyuma yanjye hari undi unduta." Aravuga ngo: "Genda batirisha amazi, ariko inyuma yanjye hari uzaza abatirisha Umwuka Wera n'umuriro." Ngo uwo si bishoboka ko napfundura n'udushumi tw'inkweto ze. Uwo muntu aragutse mu bitekerezo. Ubundi inshuti nziza, inshuti nyashuti, ugomba gutindana n'inshuti zagutse mu bitekerezo. Icya kabiri kiranga inshuti nyashuti, uyu ni umuntu utazigera utakaza. Amen. Ni umuntu ukubahira ibyo washoboye, akubahira ibyo ushoboye. Ntabwo atinda ku makosa yawe, nta nubwo atinda ku byakunaniye. Oya, ibyakunaniye muricara mukabiganiraho, mukabwizanya ukuri kwambaye ubusa. Ntabwo agutinya, nawe ni umutinya, mubwizanya ukuri, kandi ntihabamo gukomeretsanya, ahubwo habamo kuganira mugasasa inzobe. Mbo akakubahira ibyo ushoboye, ibyo udashoboye mukabiganiraho. Ariko utari inshuti we, nta nubwo ibyo ushoboye abivugaho, ahubwo atinda ku byakunaniye gusa. N'ibyo ushoboye: "Oya, ibi nta kibazo." Oya, uyu mwihorere. Tindana n'uyu nguyu wubaha ibyo ushoboye, ibyo udashoboye mukabiganiraho kugira ngo mubashe kubishakira igisubizo. Uwo muntu n'umutakaze, ni inshuti nyashuti. Icya gatatu kiranga iyi shuti nyashuti ni gusiga mu byago. Salomo avuze ko zikundana ibihe byose, kandi Bibiliya iravuze ngo zikundana ibihe byose, umuvandimwe agakura undi mu makuba. Hari umuntu mubana mu bihe byiza, wagera mu bihe bibi akaguta. Iyi shuti rero nyashuti ibana nawe mu makuba, ibana nawe mu makuba, ibana nawe mu bigeragezo, ibana nawe byanze, ibana nawe byakunze. Yesu ashimwe cyane. Ni ya yindi itagusiga mu byago, mu byago ihagararana nawe, iba iri kumwe nawe. Icya kane kiranga iyi shuti nyashuti, irakwitangira. Yesu ashimwe cyane. Yonatani yemeye kwitangira Dawidi, aravuga ngo: "Uzaba umwami, igihe nzaba uwa kabiri kuri wowe." Yemeye kumwitangira. Yesu niwe shuti nziza, yemeye kutwitangira, yemeye gutanga umubiri wayo. Aravuga ngo: "Ndemera, ndemera njye no ku musaraba." Yemera no gupfa. Yesu ni inshuti nziza. Cyangwa umuntu uhagarara mu Bafilipi 2:5, ufite umutima nk'uwari muri Kirisito Yesu. Iyi niyo nshuti ukeneye, iyo niyo nshuti itazagutenguha. Inshuti itagusiga mu makuba, inshuti yemera kukwitangira. Uzi ko hari igihe umuntu umwita inshuti, mukaba mwaganiriye, ukamubwira ukuntu bagiye kugutereza cyamunara, abizi kandi n'ubushobozi arabufite. Tiyo wajya urira nawe akarira, ati: "Nyine tiyo, ti nuko bigenda nyine, ti natwe ubu ngubu, ti buriya nuko njye navuga." Ntacyo afite cyo kuvuga nyine, bakagutereza cyamunara areba, kandi akwita iki? Inshuti. Umwita inshuti. Inshuti nziza irakwitangira. Icyo ni icya kane, irakwitangira. He, Rusi yemeye guhagararana na Nawomi mu byago, aramubwira ngo: "Aho uzagwa niho nzagwa, aho uzarara niho nzarara, Imana yawe ntizaba Imana yanjye, nta kizadutandukanya." Uru ni urukundo rwa Dawidi na Yonatani, uru ni urukundo rwa Rusi na Nawomi. Yesu ashimwe cyane. Icya gatanu, inshuti nyashuti ntabwo igusiga mu byiza. Ngashorejeho, urabizi, hari n'umuntu mubana mu bihe bibi, wagera mu bihe byiza ishyari rigahaguruka, ati: "Ah, arasize, aragiye, arantaye." Kandi kuzamuka kwawe ni nako kuzamuka kw'inshuti yawe. Yes, iyi nshuti nziza nyine ni ikugirira ishyari, murazamukana. Iyo uzamutse murazamukana, mu bihe byiza murabana, no mu bihe bibi mukabana. Niho Salomo avuze ngo zikundana ibihe byose. Umuvandimwe avukira gukura undi mu makuru. Mu yandi magambo, ahora kurwanirira ishyaka uko byamera kose. Usengere uyu muntu, Imana imuguhe ufitiye umutima, zitari za nshuti zimwe z'imibare, umwe mubana ku mibare. Oya, Imana iguha inshuti zitari zitari abanyamibare. Imana ikurinde abanyamibare. Imana iguha umuntu kuvuga neza utari, kuvuga neza utari rwose, akagenda akakurwanirira ishyaka utageze, mu izina rya Yesu. Iyi nshuti ifite izi ndangagaciro, ifite aya mahame atanu, Imana iyaguhe, iyiguhe mu buzima busanzwe, kandi ndetse iguhe n'ifite ibirenze ibyo. Ubuntu bw'Imana nibubane nawe. Gira amahoro ya Kirisito, gira umunsi mwiza. Urimo ujya mu kazi, wumva kino kiganiro, ugende uvuga ngo: "Mwami, iyi nshuti ndayikeneye." Gira amahoro ya Kirisito. Imana iguha inshuti zitari iziza kugukomeretsa, ahubwo ziza kukomora. Shalom.